nongere ngusuhuze nongera ngwikaze kuri Via Ma Media aho uherereye hose rwose guteye amukabisa mugira ati kurikiragiye ibiganiro byiza cyane uyu munsi ni inkuru idasanzwe mureka yuko isi imaze iminsi yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 mbere yuko kiba mugabo witwa Bill Gates yatangaje amagambo atandukanye kabisa hano yuko agiye kuba icyorezo kidasanzwe ariko nyine uyu mugabo yongeye gutangaza ibindi byinshi bidasanzwe ku kindi cyorezo gishya rwose giye kwibasira isi cyo bimeze bite uyu mugabo yaciye amarenga ubwo yari kuri YouTube channel yitwa TED Talk cyano nyine uhuriza hamwe abantu b'ibyamamare ku isi muri rusange bakagorana ibiganiro aho ese ibyo yatangaje ni ibiki ese kuyakuye umutima abantu batuye isi abwira ko bagiye kwibasirwa n'ikindi cyorezo kikanganye kabisa kiruta COVID-19 ibyo byose nibyo ndagutegurira ngo ugezaho kuri Via Ma Media ubuki usabwa ni kimwe ni gukora subscribe kabisa nange ngasanguha ibidasanzwe rwose nyimisanzwe nyine ndi Via Ma Media umuherwe Bill Gates nyine wagiye usaba guca amarenga kabisa ibyorezo biba bigenda kwibasira isi yongeye guhishura byinshi icyorezo karunura nyine kigiye kwibasira isi mu bihe nyine biri imbere ubwo nyine yari mu kiganiro kizwi nka TED Talk muri 2015 nyine Gates yatanze umuburo ko hari icyorezo cyenda kwibasira iyi si dutuyemo nigeze yakomoza kugiye nyine bizabera ahubwo yavuze ko iyi si iziteguye kuba yabasha guhangana n'icyo cyorezo habe na gatoya Bill Gates yongeye kumvikana avuga ko ibyorezo nyine gishya agaruka ku bya bitorezimo gishobora kuba kigiye kwibasira iyi si dutuyemo Interpol isobanuye ko bitorezimo nyine ari ibikorwa byose byo gukwirakwiza ku bushake ibinyabuzima bibi cyangwa se uburozi bugamijwe agamije nyine kugirana nabi cyangwa se kwica ikiremwa muntu inyamaswa cyangwa se ibimera mu buryo nyine bwo guteza ubwoba cyangwa se guhatiriza inzego za leta n'abaturage ngo bemere inkingo runaka za politiki cyangwa se zijyanye n'ibimero ku gahato kabisa ariko mu kiganiro nyine herutse kugirana na BBC umunyamakuru w'umunyongereza witwa Amos Rajani yabajije Bill Gates icyo abona nyine abantu batari gutekereza kandi gishobora kuba kizatsikamira cyane kiremwa muntu yasubije ko kubera ko nyine twatangiye gutekereza cyane kubirebana n'imihindagurikiye y'ikirere icyo cyorezo ni biomaterialism kandi giteye ubwoba cyane Bill Gates nyine avuga ko cyorezo gishingiye ku kuba nyine hajya hakorwa iterabwoba rijyanye no gukwirakwiza ibinyabuzima bibi n'uburozi mu bantu no mu nyamaswa yasobanuye ko biotrezimo n'icyorezo byose ari kimwe kubera ko nyine bishyira abantu mu kaga bikabavutsa ubuzima bwabo uyu muherwe nyine yavuze ko iki cyorezo aho gitaniye n'ibindi ari uko nyine cyo bigoye kukirinda akanavuga ko gikomeye na cyane cyane ko abagiteza baba bazi uburyo nyine abantu bashobora gukoresha bakirinda ibyo bikaba batera nyine kugitera mu buryo buteguye neza ikigo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gishinzwe gukumira ibyorezo CDC kivuga ko iyo habayeho nyine gukwirakwiza ibinyabuzima bibi bishobora kuviramo abantu n'inyamaswa kuremba kandi ibimenyetso bikagaragara mu buryo butandukanye bitewe n'uko udukoko tuba twinjiye mu mubiri w'umuntu hatangwa nyine urugero nko kuri za virusi zishobora guca umumuruhu zica mu nyanya y'ubuhumekero cyangwa se iyo mu ngingo ndetse no mu myanya ngugozi mu gihe cy'icyo cyorezo nyine abantu baba basabaga kwirwanaho ubwabo iminsi myinshi bakareba uburyo nyine baba baributseho iby'ibanze nkenerwa nk'ibyo nyine kurya amazi ndetse n'uburyo nyine bwo kubona
urumuri mu buryo butabagoye. Brigitte avuga ko ubwo icyorezo cya COVID-19 cyadukaga cyasanze nyine abantu batiteguye neza, atanga uburyo mu buroko bakwiriye gushobora imari yabo nyinshi cyane mu bikorwa mikoranabuhanga, kugira ngo nyine abantu bazajye babasha gutahura niba nyine hari ibitero bijyanye na biotourism bizaba bibasatiye. Avuga kandi ko atewe impungenge no kubona isi ititeguye neza nk'uko nyine ategereza byakwiye kuba bikorwa, ariko nyine uyu mugabo agenda aca amarenga mu buryo budasanzwe ku isi yabigiye kwibasirwa n'ikindi cyorezo kidasanzwe. Ariko nyine abatanyabikorwa mu nzego z'ubuzima n'iterambere baturutse hirya no hino ku isi bazahurira mu Rwanda uhereye ku agatanu nyine kugeza kwa munani werurwe mu nama nyine mpuzamahanga ku iterambere ry'ubuzima muri Afurika, the Africa Health International Conference Agenda, izaba nyine ibaye ku nshuro ya gatanu. Iyi nama nyine yateguwe ku bufatanye n'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima IMF Health Africa, Minisitiri w'Ubumwe n'Ubuzima mu Rwanda, Afurika Yunze Ubumwe n'ikigo Nyafurika gishinzwe ubugenzuzi no gukumira indwara Afurika CDC, abayobozi bakuru mu mugabane wa Afurika, abanyepolitiki, abafatanya abanyakashashatsi batandukanye, abashyiraho za politiki na societe civile nibo nyine bazahitabira ibiganiro nyine bizibanda gushaka nyine cyakorwa kwinjiza imyihindagurikire y'ibihe muri politiki n'ubuzima. Umuyobozi mukuru wa Amstre Health Africa witwa Dr. Ginjigi Gitahi yavuze ko bizaba nyine ari ubwa mbere nyine inama mpuzamahanga ku buzima muri Afurika nyine yibanda ku mihindagurikire y'ibihe nka kimwe mu byishingiro mu buzima. Ese mama, ibi byose byatangajwe n'uyu mugabo witwa Bill Gates, inama izabera mu Rwanda hari kizabivugaho. Uyu mugabo nyine yagiye avuga byinshi cyane bijyanye na COVID-19, dore ko nyine ijya kuba uyu mugabo witwa Bill Gates yahanuye yuko hari icyorezo kigiye kuziba sirisi, ngira ngo mbimwibutse yuko nyine yabivuze mbere y'imyaka icumi, ubwo yabivuze mbere cyane kabisa, hashize imyaka icumi COVID-19 ibiraje. Bamwe bati ngayo nguko nyine abaherwe nibo bateje iyi COVID-19, ngira ngo nibyo ahanuye. Uyu mugabo yongeye kuvuga yuko icyorezo kiziba sirisi cyitwa biotourism kabisa, avuga ati abagitera bazi uburyo bazagitera mu buryo bw'ikoranabuhanga. Urumva ko nyine usesenguye neza ibyorezo byose bishobora kuba biterwa n'abantu tutazi neza baribo, ese inyungu bafitemo niziye? Icyo usabwa ni kimwe, ni via media no gukora subscribe, nanjye nkazaza ngucukumburira inyungu abagabo bafite mu guteza ibyorezo isi.